gukora ubukwe noneho nyine numvisha hari ikintu nshaka kukubaza cacana ko yari umuntu ugendana Bibiliya utagira akazi utagira epfo na ruguru utagira ahantu akura n'igiceri cy'ijana yarongoye gute izo mbaraga zikuye hehe se ninde wamuteye inkunga ese yakuye hehe inkwano ko atishingiye ko yashingiwe byaturutse hehe izo mbaraga zikuye hehe uwo mutera nkunga wamukuye hehe turagira ngo dusangize ku buzima bwawe bwo kurongora bwo kurongora Imana ishimwe bwo atari ubwo gusambana oya kurongora n'abatindiye rero gendagira ngo tuganire mbahe n'ubuhamya bw'ubukwe bwanjye yego nkuko abivuze ntaga mparabitse ntaga nsebeje iyo umuntu avuze uko wari uri gusa ibyo unyuramo none nibwo buhamya bwawe bw'ejo twarabanye yarabizi nta kintu nari mfite ariko nari mfite umugabo ukomeye nari mfite Yesu bye nangira ubukwe byari isezerano ryanjye ry'uko ntazishingira ahubwo nzakora iki ubukwe kandi uwamaye isezerano yari afite ibyo nifuzaga byose isezerano wari hawe nande nari hawe n'Uwiteka amaye isezerano ry'uko ngomba gukora ubukwe nkimara kuva mu biyobyabwenge nkimara kureka inzoga nkimara kureka amakosa yose nari mfite yo kuba ndi kujya kure y'Imana nakiye umwami Yesu nk'umukiza wanjye nawe yambereye data dutangira kugirana amasezerano yambwiye ubukwe hitanda byakira ko ngomba gukora iki ubukwe tukiri aho ngaho yakubwiye ubukwe izo mbaraga wazikuye hezo guhita wizera ko iyo Mana ikubwiye ubukwe izabusohoza ugashyingirwa kandi nyine icyo cyizere wagikuye hehe ni igiki Imana yari yagukoreye cyatumye wizera ko nubwo bukwe kubwiye izabukora mbajije neza cyane nge nahoze mu bintu bitari byiza kuva kera ariko Imana ibasha kungobotora umugozi w'ibiyobyabwenge ingobotora umugozi w'inzoga n'inshuti mbi inshyira mu murongo wayo ingabira umurimo wayo ubwo bita binyumvisha ko ibyo iri kumbwira atari byo bikomeye kurenza ibyo yakoze bitewe n'ibyo nge nari ndimo n'uwo nunzi wese ahita avuga ati icyo akoze icyo gihe rero Imana impaye isezerano ry'ubukwe narizeye maze kwizera nshaka inkwano biba ngombwa ko nyivuga inkwano ntiyemerwa kwa sobo ko banga inkwano baravuga ati amafaranga ni make ati dukurikije n'icyuki tugiye kuguha ati rwose ayo ngayo yo ni make kuko wabivuze nose kubeshye wabivuze neza uravuga ati nta kintu wari ugize ute wari ufite ariko nge numva ngomba kunyura muri iyo gahunda yego njya mu butayu nsenga Imana ndabwira niko nzi neza ko ari wowe ushoboye imitima kandi akaba ari nawe utanga ubushobozi aka kanya akaba mfite amafaranga makeya nk'abanyavuze bagaseka bimeze bite ni igiki wankorera kugira ngo wemeze iyi mitima yego njya kwibanga zenguruka karindwi inkike zirariduka ntashye barambwira ati twasanze uri umukwe mwiza twasanze nta wundi mukwe twashyingira umukobwa wacu ati twamenye amakuru yuko uri umukwe ushoboye atohereza aya mafaranga inkwano waje kuyongera se waje kugumishaho yayindi cyangwa data yankwereye mu mitima yo kwa data bukwe mbere yuko mpagera ntabwo nikopesheje yemera yankwano barayemeye yankwano wari uri kubabwira yandi wababwiye bagaseka niyo bemeye ariko none nzengurutse bucece inkike ziridutse barayemera noneho Imana ngeze mu materaniro ndi gusenga kuwa kane mu Rubenga Imana irambwira ati dore nguhaye ubukwe ngukoreye ubukwe nguhaye ibinyabiziga dore ubukwe bwawe nk'ubw'ikana ariko nta n'igiceri cy'ijana cyawe kizaba kigize ute kirimo abo twari turi kumwe barabizi ndabyizera urabyizera kuko nari nzi ko n'ubundi hari n'ibindi yari yarakoze nta muntu ndimo kuba nakora iki ubukwe ndafite Yesu icyo gihe ubukwe bubaye buri hafi kuba hari kubura iminsi ibiri oya mbese mbwira ubukwe iyo bubuze iminsi ibiri warabukinze imyenda warabukinze sare warabukinze nyine buri kimwe cyose gikenerwa mu bukwe warakibukinze ko nta kazi wari ufite wageze kuri uwo munsi w'ubukwe ibintu byose byaraciyemo amafaranga warayakuye hehe ni ukuvuga ngo njyewe niba ntari mfite amafaranga ariko ngufite Uwiteka yarambohoreje nkakugeraho njye ukantwerera sibyo nkakugeraho
bene data b'abashoferi n'abandi bantu dukorana n'abandi bantu bo mu buzima busanzwe tuziranye barantwerereye nk'uko wantwerereye umutware wakantwerera n'abandi bakantwerera n'abo ngabo Imana yakoresheje mbona amafaranga yo gukora Imana yakoresheje abantu kugira ngo ubone amafaranga yo gukoresha. Okay, noneho ibyo tubivuyeho tubwire story z'umunsi w'ubukwe rero. Ubukwe byagenze ute byaciye mu zihe nzira yaciyemo nkuko njyewe buri buke nkora ubukwe cyangwa se Imana uko yari yabikubwiye byose niko byagenze uretse gatoya. Njyewe buri buke nkora ubukwe groupe yaje gusengera iwanjye nasengeragamo mu Rubenga iraza irasenga Imana yambwiye ati isezerano mfite isezerano nari mfite intimba ku mutima yo kuba nazana umugore simpite mbyara. Imana yambwiye ati dore inda uwo munsi itabwira Imana atahubwo no mu kigonyi Imana turansekeje cyane ati kuva ku kintu icyo ari cyo cyose wari uri kubura ngenda kiguhaye nta modoka nari mfite kandi nagombaga gukura umugeni muhari mujyana igihe cye yego ariko nari mfite moto z'abandi bantu ariko uvuga moto ari uri butwareho umugeni nicyo cyizere nari nsigaranye ariko Imana yaramaye isezerano ati nzaguha ibinyabiziga kandi byinshi yego ahubwo mva gukomera kw'Imana iyo ryasezerano hawe n'Imana uririnze ukagomeza ukagendana n'Imana Imana igendana nawe nkuko ngo Eliya yagendanye n'Imana iramugabira. Ni byiza kugendana n'iki n'Imana. Imana yambwiye ibyo byose sinayivaho ngomeza nyinambaho ngahura n'ibigeragezo nka bya bindi Elisa yahuye nabyo by'amagare n'ibiki ibibazo n'ibigeragezo n'abantu kati wararindagiye nkayigumaho. Ariko dore ahantu natinyiye Imana ku munsi ubukwe bwanjye buri bukebo pare yaraje anga tufite imodoka hajyana n'indimi ufite imodoka nati ntayo yego ati kuki utari gufata imodoka tuzayifata ejo nati imodoka tuzayibona humura pare aranga ati reka ufite amafaranga angahe nati mfite 150 anga ati yazane hano turaza mu mujyi dufata imodoka imodoka duhana gahunda kigomba kuza kugira ute kumfata mu gitondo imodoka mu gitondo ibiraje iramfashe yego ubwo turi gucagaguranya turi kwihuta none imodoka imaze kumfata moto zirankurikira z'uruvunga nzoka kuko barabutashye pe kuko n'ubukwe bwanejeje imitima y'abankunda umva baraza ku buryo bugize ute bushoboka none abamotari bajyana abantu ku rusengero twebwe tujya kureba iki umugeni none turi nko muri metero 30 ndi kureba kwa databuka imodoka irapfa vuga ngo imodoka irapfa imaze gupfa abantu bari bakubise buzuye bagushuga abandi binjiye mu modoka barindiriye ko dukora ya mihango y'ababyeyi n'abashangazi baduhereza amata dusomaho tugenda bantu bakwise buzuye ngira parati imodoka irapfuye shoferi ati njyewe essence banze ari igize ikibazo hamagara abamotari ati nzanira essence barayizanye bashize mu modoka ngakumarika ngira parati rero kujya banjyana amafaranga ku rusengero vamo tugende parati ndagacibwa ibere tugengena n'amaguru none ngiye kugenda njyenyine ukome mwa ibisharwa abonye bimufashe arasohoka turagenda twicarayo kwa kuri ku rusengero niko bari kumamagara turangije imihango kwa databuka ati rero imodoka niba yakomeje kuba ikibazo nimuze mwicare mwino kwa steri tubatwarane n'abantu bacu tujyane ku rusengero. Umugore ati ujye muri kwa steri we n'umugeni wawe. Umugeni ati n'umwana mwiza umugore wanjye ati ngwino tugende muri kwa steri imodoka nikira iradusanga ku rusengero. Nabante si ibintu navuganye n'Imana ngasenga Imana mu mutima wari wambwiye imodoka z'ubuntu arizi bagenda bandibira yapfuye iyo koko ni amarira ku mutima kamanuka no kuri karagahinda gakomeye. None umugore yambwiye ati humura nta modoka tugira kuba twagenda mu modoka y'undi muntu icyo ni igisebo. Ariko nkagomeza ninginga Imana ati koko ni wambwiye koko mbarwamenyo ngiye kumva numva ku rusengero bagize ute barampamagaye ati mutumishi ko watinze bimeze bite babwira ingorane nahuye nazo kuki utabivuze kare nari nzi ko imodoka yitikira
ariko gutya nyine mu mbabarire ndahagira nkererewe baracyari kuyikora ati sawa ihangane turaje byo ngira ngo baje kureba uko imodoka yagize ute yapfuye ngiye kubona mbona bazanye veriti nziza cyane vuga ngo veriti ibuka ku marembo ibi ndi kubabwira ntabwo ari story na filime ni ibintu byambayeho nge peke ngiye kubona mbona veriti iparitse ku marembo yo kwiki kwa data bukwe abakobwa babyukanye n'umugore wanjye n'abandi bo mu bukwe bakoma amashyi nyoberwa ikibaye ngiye kubona mbona pasiteri Obedi na François na Dani baraje ati mukozi w'Imana byagenze gute mu bantu igihumbi byonyine iryo jambo wa muntu wanga inzoga wa muntu wanga itabi wa muntu w'umwicanyi washamuguzaga amafone kumva bampagarika abantu ati mukozi w'Imana byagenze ute ndagati imodoka yangiritse yapfuye ticara mu modoka tujye gushyingirwa kwa kuri turi kumanuka dutera manevre dukatanga numva abantu yewe wa mukwe kwa kanaka ni umukire imodoka irapfuye mu minota 2 ngabazanye indi kubyumva ndagenda bibi nikubita ku rusengero abamotari ngiri abantu bo ku rusengero bari bantwereye bankunda baraza bakora igisirimba ya modoka ya yindi yari yapfuye ari kiraho ngaho vuga ngo ahubwo tumaze kwifotoza nayo tugiye yari yakize tumaze kwifotoza tubana nayo igize ute iraje yakize ubwo imodoka zirankurikira uruhiriri ubwo byumvikane ko hari se nta guciye mu ijambo ya indi ya pasiteri nayo mu kujya kwifotoza mu kujya kwiyakira yaragwerekeje kandi yarije kukudepana jewe pasiteri yaransezeye ku rusengero arambwira ati mukozi w'Imana mugira ubukwe bwiza gize gahunda ndende kuko muri Kongo bafungaga saa 9 ati ngize gahunda ndende ubu ndagiye ugira ibihe byiza ndamubwira ati mugende neza ariko mu mutima numva mfite ubwoba aramaze ati se ya modoka yaje gukira ndamubwira ati ntago irakira none se uragenda n'iki kitarakira ati ndacyayitegereje ati hoya icaramo nicara mu modoka nkarajya nambwira Imana ati nzakugumaho nzabana nawe kugeza umwuka wanjye wa nyuma umvuyemo kandi nubona ko ngiye gutambika ibirenge uzanyure ntaragira ute ntarakugomera Imana iramperekeza n'abantu bayo nkora ubukwe nk'ubw'ikana ababutashye babibabwira ikintu mbwira abantu mu kagoroba k'ababyeyi niba usenga Imana ukabukorana n'Imana ukorana nayo ntukorana n'abakozi bayo umukozi wayo nakubwira ijambo ntukarebere mu bye akubwiye ahubwo ujye ugira kwizera ko wayitumye kuwa mutumye nakubwira ngo Imana izakugira neza ntiwumve ko ari wa wundi ubikubwiye uzakugirira neza ahubwo gomeza ugumane n'Imana ubu ndi umugabo umeze neza hari akandi kantu ngiye kukubaza cyacana urugendo rwo guhinduka uva mu byaha wakira agakiza ni urugendo rutoroshye ni urugendo nyine rugora buri muntu wese kuba yava mu byaha agahindukirira muri urwo rugendo uhinduka nta mbogamizi nta bibazo wagiye uhura nabyo byatuma uhita uvuga ngo se y'Imana nakurikiye ubundi ni Imana ki wayivaho ibintu nk'ibyo ntabyo wahuriye nabyo ngo bitume wicuza umve wayivaho tena ugasubira mu byo wari urimo iyo hirya ngiye nicujije inshuro nyinshi cyane ariko mu nzozi ariko nakangukaga nkumva nasinze nyine ariko mu nzozi nkumva ngiye gupfa nkumva naniyahura ariko nakanguka gasanga ndi muzima gusa ntarakizwa umuntu wese uri mu kagoroba k'ababyeyi waba uri mu mahanga waba uri mu Rwanda niba uri guhura n'ikigeragezo cy'inzara menya ngo Imana izaguha ibiryo ahubwo niba ufite ibiryo bikiranukemo utange ku biryo kugira ngo nejo nawe Imana izakwibuke kuko arabo wagize ute wagaburiye nge nabaye mu gipangu cy'Imana ndi umupangayi bagateka bakarya ibindi bagahimbwa n'amapusi ngiye babona ntacanye kandi ngiye gupfa igihe kimwe ndabyibuka bansuhuza banyitaga mushi ati tugiye mu kazi rero tinange ndaza kujya nimugoroba nabarobaga kuri moto nijoro ubwo ipusi yabo mbanyikinisha bayiterekera imvange isani nganira iki nshonje tuba tuganira dutera story nyine nabo ariko ipusi nyigomeza nyibuzabuza kuri finali baranga ati baragiye ya pusi katijya muri cya cyumba cyayo itaje bwaturibusha tekina indi mikino imyaka nyikubita muri ghetto imyaka ndayirya imyaka bari bategura ipusa bari wowe yirya igenda yirya
ariko ubu ngubu nanjye natunga ipusi ikarya, ariko sinibagirwe ko umuntu ngomba kumugaburira. Mugaburira abashonje, mubabarane n'abababaye, kugira ngo Imana ikomeze igire ute ibagirire neza. Ntago nafata inkota rero ngende ntabakojeje ku bugi bwayo. Reka dusoreze ku ijambo riri mu Kubara ibice 6 umurongo wa 22. Haranditse hati, Uwiteka abwira Mose ati, bwira Aroni n'abana be uti, uku abariko mujya muhesha Abisiraheli umugisha muti, Uwiteka aguhe umugisha akurinde, Uwiteka akumurikishirize mu maso he akugirire neza, Uwiteka akurebe neza aguhe amahoro. Uko abariko bashirisha izina ryanjye ku Bisiraheli, nanjye nzabaha umugisha. Amen. Uwiteka bamurikishirize mu maso heza, abaha amahoro. Uwiteka abereke mu maso he kandi ntabihishe, kugira ngo mukomeze kugira amahoro kandi mugire umutekano mu mitima yanyu, mubane n'abagabo banyu neza, mumenye ko ari abatwara Imana yagize ute yabahaye. Akagoroba k'ababyeyi mugandukira iki abatware banyu cyane. Imana igumugisha, kandi umve ko ku kagoroba k'ababyeyi ufitemo ikaze, tugaye ikaze buri uko utekereje nyine kuganira, ujye uvuga ati ngomba kujya ku kagoroba k'ababyeyi, hagira amagambo y'ubwenge nasangiza abantu bo ku kagoroba k'ababyeyi bakaruhuka. Kubu turaruhutse, hari n'abandi baza kuruhuka bumvisha imirimo n'ibitangaza Imana yakoze. Babishyire muri comment niba bashaka ko tuzagaruka. Mwabanye natwe, niba mwifuza ko tuzagarura Cacana yongera tubwire ku mirimo n'ibitangaza Imana yamukoreye, kanda subscribe, kanda comment, usharing.